Yesu ashimwe bene data. Amen. Twinjiye mu mwanya mwiza nanone w'ijambo ry'Imana. Umwanya w'igiciro cyinshi kuko tugiye kunguka. Tugiye kumva icyo Imana ivuga ku buzima bwacu no ku bugingo bwacu. Tugiye kumva amabanga y'Imana, amabanga ava mu ijuru kugira ngo tubashe gukura mu buryo bw'umwuka no kurushaho kumenya abo turi bo. Amen. Tugiye gusaba umukozi w'Imana atambuke aze asome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 30. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Abo yatoranije kera yarabahamagaye, kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Urakoze cyane gusoma ijambo ry'Imana. Aya magambo dusomewe ni amagambo makeya, kandi ni amagambo abantu benshi bakunda kwibazaho byinshi, ndetse ntibanabyumvikaneho hamwe na hamwe, kuko ni amagambo yerekana ko hari abantu Imana yatoranije kera. Ariko nsomera ijambo uyu munsi, numvise mpabwa uburyo bwo gusobanura iri jambo. Numvise Imana yansobanuriye uburyo dukwiye kubyumva, kuko hari bamwe bavuga bati se niba Imana yaramaze gutoranya abantu ngenda rwana ni iki? Ndacyatoranijwe ubu ngubu, kandi deja abatoranijwe bazwi. Abo ubundi ijambo ryita predestination. Ariko biterwa n'ukuntu umuntu ashaka kubyumva. Iyo ushaka kubyumva nk'umuntu wizeye Imana, nk'umuntu ukijijwe, nk'umuntu uha agaciro ijambo ry'Imana, ubyumva neza. Ariko iyo ushaka kubyumva mu buryo bwo kujya impaka no gufata uruhande rwo gusa nk'aho uhanganye n'ijambo ry'Imana, bizana impaka nyinshi kuko ushobora no kutabyumva. Ariko tugiye kumva agaciro k'iri jambo nk'uko Imana yabimpaye, ariko nshingiye ku ijambo ryayo. Iri ni ijambo ryiza cyane. Ngira uko nabyumvise, kugira ngo hari abantu bafite ibibazo byinshi kuri iri jambo basa nk'abaruhukiweho gato cyangwa se cyane, ahubwo nuko abo yatoranije kera sibyo ngiye kubanza. Abo ngiye kubanza ibituma umuntu yitwa ko yatoranijwe. Twabonye ko ngo abo yatoranije kera yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindishirije, abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Ngiye ndi kubyumva muri ubu buryo. Abo yahamagaye bakumva umuhamagaro w'Imana, bagashyira mu bikorwa icyo Imana ibasaba, abo ngabo baratsindishirijwe. Bamaze gutsindishirizwa bahawe ubwiza. Abo bantu bameze batyo nibo batoranijwe kera nyine. Ubwo ni ukuvuga ngo umuntu afite uruhare mu kuboneka mu bantu baba batoranijwe bitewe n'uko yubahirije iryo jambo ry'Imana rivuga. Niba warahamagawe ukumva ugashyira mu bikorwa icyo Imana iguhamagariye, icyo gihe waratsindishirijwe. Umaze gutsindishirizwa wahawe ubwiza, bityo rero ukaboneka mu bantu baba batoranijwe kera. Kuko Imana ihagarara mu itangiriro ikabona ikareba mu iherezo. Ni ukuvuga ngo kwitwa ko watoranijwe kera ni uko Imana yakubonye mbere y'igihe ikakubona mu bazabona muri abo ngabo bitewe n'uko witwaye muri gahunda y'ijambo ry'Imana nk'uko rivuga. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Iri ni ijambo ryiza cyane. Ngiye gusobanura kuri buri kantu ariko sintinda. Abo yahamagaye ni bande? Abo yahamagaye ni abantu bumva ijambo ry'Imana nk'uko nguko ni mu kuryumva. None bakabyumva bagatega amatwi bakumva icyo Imana ivuga. Hari abo Yesu ubwe yabwirije cyangwa se yabwiye ijambo ry'Imana, hari abamwumvise,
imbona kumbone ariko nanone abatabaje kubona icyo gihe ibyo yavuze byaranditswe turi kubyumva uyu munsi hari intumwa rero za Yesu nazo zasigaye zikora umurimo Yesu yari yatangiye nazo zavuze ibintu birandikwa ibyo Yesu yavuze byaranditswe mu ijambo ry'Imana ngibi ibyo intumwa za Yesu zavuze byaranditswe mu ijambo ry'Imana ngibi ubwo hari ababashije kumva Yesu n'intumwa imbona nk'ubundi ariko n'abandi bumva Yesu bakumva n'intumwa muri iki gihe cyacu turimo binyuze mu ijambo ry'Imana ryanditse Yesu ashimwe amen abahamagara no kuvuga ngo nabo ngabo nyine ba bumva ijambo ry'Imana muri ubwo buryo nk'uko mbivuze hanyuma bakumva ko Imana iri kubasaba ko bizera umwami Yesu ko bizera Yesu umwami n'umukiza noneho bagakizwa bagahinduka abakristo abahamagawe rero nabo ngabo nyine babyumvise gutyo cyangwa se barimo kubyumva gutyo bagafata icyemezo cyo gukizwa guhamagarwa ni icyo ngicyo nyine guhamagarwa ntabwo ari ikindi kindi ni ukumva imiburo y'Imana ukumva ijambo ry'Imana ugashyira mu bikorwa icyo rigusaba ukaba urahamagawe kuko kuvuga ngo Imana yamaze gutoranya abantu no nawe ushatse none wahamagarwa nawe wahamagarwa none aha kuko Imana iri kuguha ibanga iri kukubwira ibanga ni Yesu Kristo umwana w'Imana ni ukumwizera nk'umwami n'umukiza ukaba ukijijwe ukaba urahamagawe nyine wishakira ahandi ngo hari abo Imana yamaze kwandika ngo nta kundi ngo Yesu ubu nakwirirwa ngo nkore iki kindi nawe ngubu uyu mwanya wahamagarwa wajya mu bana b'abahamagawe bityo ukaba waramenywe n'Imana kera amen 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 abo bahamagawe cyangwa abahamagarwa ubu ngubu bakumva ijwi ry'Imana ntibabisuzugure ntibabipinge abo bantu baba bafashe amahirwe yo kwitirirwa izina ry'uwatsembyeho kurimbuka uwatsembyeho kurimbuka ninde ni Yesu abo bantu iyo bemeye Yesu nyine abamwemeye mbere abari kumwemera ubu ngubu ni byiza ubwo nabo bari guhamagarwa abo bantu baba bafashe izina ry'uwatsembye kurimbuka kw'abantu ariwe Yesu amina gutsindishijwe kandi mu buryo bw'amategeko ni ugutsinda mu by'ukuri utari wo gutsinda gutsindishirizwa ni uko haboneka umuntu ugutsindira urubanza rwawe wowe utari kubishobora hakaboneka uwitambika agatsinda yatsinda nawe nawe ukagutsinze amina niyo mpamvu nyine Yesu yadutsindishirije Yesu yatsinze urubanza rwadutsindaga kubera ibyaha twakoze kubera ukuntu twigometse ku Mana Yesu yafashe igihano cyacu noneho aba ariwe uhanwa mu mwanya wacu bityo tuba dutsinze urubanza atari uko twagize icyo dukora twebwe ahubwo ko Yesu wafashe umwanya wacu yemeye kwishyiraho igihano twagombaga gufata bityo akaba aratsinze agatsinda urubanza tukaba turatsinze natwe tugatsindishirizwa na Yesu urumva ko gutsindishirizwa nawe ubishatse byaba ibyawe ni ukwemera Yesu nta kindi kwemera Yesu ariko ni kwemera Yesu bitwaye iki kwemera Yesu bitwaye iki ntibikwaka ntibikwaka akazi kawe ntibikwaka amafaranga yawe ntibikwaka ibyo utunze kwakira Yesu bitwaye iki mwakwakiriye Yesu mugakizwa mugatsindishirizwa nyine mukava mu rupfu mukajya mu bugingo mukava mu mwijima mukajya mu mucyo mugatsindishirizwa mugatsinda urubanza ubundi utatsindwa n'uwo ari we wese uretse Yesu wenyine kuko igihano yemeye gufata bityo abamuri inyuma cyangwa se bamwemeye bakaba barakijijwe bw'amaraso ya Yesu Yesu ashimwe amena iri jambo ntibakoreza kubafasha mu kumva byinshi mugasobanukirwa icyo bivuga ntihabeho gukomeza gushidikanya iyo abantu baba batsindishirijwe automatikoma bibaha ubwiza iyo Yesu agutsindishirije uhita ujya mu bwiza amena amena Yesu agutsindishirije ntubukiri wawundi uhindanye ntubukiri wawundi n'umwijima
nubikiri bawundi uri mu rupfu nubikiri bawundi ugomba kurimbuka ahubwo ubuhindiye ikibanza ubugiye mu mucyo ubugiye mu bugingo ubugiye mu bwiza amina bityo kaboneka muri ba bandi imana yamenye kera bakitwa batoranijwe aho ngaba rero nawe ushatse wabajyamo nona amina Yesu ashimwe amina ufite amahirwe wewe uvije kuri imana uyu mwanya nawe ushobora kuboneka mu mubare w'abatsindishirizwe ushobora kuboneka mu mubare w'abahabwa ubwiza dufite amahirwe menshi cyane bene data iri jambo ni ijambo ryiza cyane nubwo abantu bagiyeho impaka nyinshi nasanze iri jambo ubundi ritaguye ko rikomeye umuntu aramutse ashatse koroha akabyumva abo yatoranyije kera yarabahamagaye abo yahamagaye yarabatsindishirije abo yatsindishije yabahaye ubwiza amena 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 iri ni ijambo ryiza cyane dukwiye kwishimira kuko kumenywa n'imana bitandukanye no kumenywa n'abantu kumenywa n'imana kandi bifungura imigisha yose iva ku mana amena kumenywa n'imana ni amahirwe buri wese abasha kubona aramutse abishatse imana dushyize imbere ikiza n'ikibi ngo duhitemo umuntu yahitamo iki umuntu yahitamo ikiza imana yashyize imbere yacu umuvumo n'umugisha umuntu yahitamo iki umugisha imana yacu yashyize imbere yacu guhitamo kujya mu ijuru no kujya muri gehenomu burya rero hari igihe umuntu yibwira ngo ntiyahisemo iyo uhisemo gutemera yesu burya nabwo uhisemo ni ukuvuga ngo kujya mu ijuru ni uguhitamo kwizera umwami yesu iyo udahisemo kwizera umwami yesu burya nabwo uhisemo ikinyuranyo cyo kutamwizera dore hari abantu bahitamo gehenomu batabizi cyangwa se babizi ariko ntegereza ko baba batabizi kuko satani akora ku buryo wumva yuko nta kintu ukoze burya ibintu by'imana ni amahitamo burya ugomba guhitamo kuko niba udahisemo burya ubuhisemo kandi iyo uhuye na yesu byanze bikunze uba uhuye n'ihurizo bivuga ngo hitamo yesu akugeza imbere ugomba guhitamo byanze bikunze burya guhura na yesu ni ibyishimo kandi ni akaga bitewe n'ukuntu byitwayemo iyo uhuye na yesu ugomba gufata icyemezo yesu araje akugeza imbere cyangwa iyo uvuga yesu bavuga n'ijambo rye kuko yesu niwe jambo n'ubundi iyo uhuye n'ijambo ry'imana byanze bikunze burya uhitamo gukizwa cyangwa kubyanga niyo wifashe kugeza ubwo uhisemo kuko ntabwo mu ijoro hazajya abantu bifashe hazajya abantu bahisemo umwami yesu bakahitamo kumwizera bityo rero abo ngabo bahitamo gukizwa abo ngabo bahitamo umwami yesu abo ngabo bahitamo kwizera umwami yesu abo ngabo bahitamo kujya mu mubare w'abakirisito bagakizwa abo ngabo bavuga bati turambiwe ubuzima bw'ibyaha tugiye mu buzima bwo gukizwa abo ngabo bavuga bati turikumva ijambo ry'imana reka dufate icyemezo bagahitamo yesu abo ngabo niba imana yamenye kera nyine ubwo ngubwo nibo bitwa abatoranyijwe nibo bitwa abatsindishirijwe nibo bitwa abahawe ubwiza icyampa nawe uyu munsi ngo uboneke umubare w'abantu batsindishirijwe uboneke umubare w'abantu bahawe ubwiza amena amena gutsindishirizwa otomatikoma bihita bigushyira mu bwiza iyo utsindishirijwe uba winjiye mu bwiza iyo utsindishirijwe kandi umuryango w'imigisha yose y'imana uba ufungutse ukinjiramo amena amena nabo gutsindishirizwa ni nk'urugi rukinguka noneho ukinjira mu migisha yose y'imana uba utangiye imigisha yose y'imana kugeza aho uzagera mu bwiza mu bwiza rero hari igihe yesu azahishurwa niyerekanwa tuzasa nawe nuboneka icyo gihe ukabona yesu hamwe n'abandi bamwemeye uza guhawe ubwiza amena amena niyo ngo ntibyo duhishiwe rero ubu ngubu tuva mu bwiza tujya mu bundi hari ubwiza budasanzwe tuzagira igihe kimwe tubonye yesu atungutse ku gicu amena amena abo rero ngo bazahabwa ubwiza
abone abatsindishirijwe abone babande bahamagawe bakabyumva abone babande batasuzubuye umuhamagaro w'Imana abone babande bemeye umuhamagaro w'Imana bagafata icyemezo cyo kukizwa bakagira Yesu mu bugingo bwabo abo bagatsindishirizwa umunsi umwe rero ngo tubambwiza tujye mu wundi umunsi umwe tuzabona Yesu none duhabwa ubwiza bwuzuye amen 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 abumva ko iri jambo ribafashije yes tujye gusenga Imana muhagure cyo gusenga Imana amen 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 umunsi umwe ubwiza tujye mu wundi mureke temere rwose Yesu tumuha agaciro ke n'umwami n'umwami tumwimike mu bugingo bwacu ategeke Yesu ni Imana tumuha agaciro ke hanyuma tuboneke umubare w'abantu bamenwe n'Imana bagatoranywa hanyuma bagatsindishirizwa hanyuma bagahabwa ubwiza amina ubwiza bene data ubwiza ntabwo kuzaba gusa icyo gihe ntabwo kunguka usa uzabose icyo gihe tuzatwahabwa ubwiza amina ubwiza mwami Yesu tugushimira ijambo ryawe urakoze Imana abo bamenye kera warabatoranije urakoze abatoranije warabatsindishirije abatsindishirije wabahaye ubwiza tubahiro ni cyawe mwami Yesu turi kuva mu bwiza tujya mu wundi ariko igihe kimwe tuzakubona ku gicu none duhabwa ubwiza bwuzuye icyo gihe bizaba binejeje cyane kurusha uyu munsi yego ubwoko bwawe ngubu rero bamenye ijambo ryawe icyo rishaka gusobanura bamenye ko umuntu wese afite uburenganzira bwo kuboneka mu bamenwe kera n'Imana yego icyangombwa nuko bemera Yesu bakwemera Yesu nk'umwami n'umukiza hanyuma bagatsindishirizwa hanyuma bakazambikwa ubwiza mu gihe cyabyo urakoze mwami wacu abo bose bashoboze babyumve batyo kandi babibemo kwezi iteka ryose mu izina rya Yesu amen.